Bakunzi bazabona icyo twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu, turifuriza amahoro Imana ngo abane namwe kandi muhorane cyane. Dushima Imana ko uyu mwanya twakiriye uyu mubyeyi, reka kwikubitira utubanze tumuhe ikaze asunze aba bakunzi bazabona icyo mu izina rya Yesu. Muraho neza. Muraho. Isashimu. Yesu ahimbazwe. Amakuru yanyu. Amakuru ni meza. Uturutse hehe mubyeyi wanjye? Wenda reka mpere ku mazina. Amazina nitwa Uzamukunda Jacqueline. Bakaba bakunda kunyita mama Gihozo. Mama naturutse mu karere k'Iburasirazuba. Ubwo nahahoze ari Kibungo. Yego, mama Gihozo aturutse Kibungo. Tugwaye ikaze kuri ZABURI. Murakoze cyane. Kibungo harakonje cyane ko wifubitse cyane. Iyi harakonje, haramutse akavura kenshi. Ese. Nibyo nibyo. Tubaye ikaze kuri ZABURI. Murakoze cyane. Mama Gihozo, rero ndagira ngo mbere ko tuganira ubanze utere isengesho, nubwo naniwe ariko uko byagenda kose ntabwo ubugingo bunaniwe. Reka rero mu isengesho. Mwami wacu Yesu, ndagushimye, ndaguhimbaje muri aya masaha, kuri uyu munsi, kuri iyi tariki. Ndagushimye kuko uri Imana igira neza, kandi uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Ndagushimye ko wandinze mu rugendo nkaba ngeze hano amahoro. Ndagushimye ko warinze bene data bo kuri ZABURI nshya, nabo nkaba nsanze ari amahoro. Ni ukuri nta kintu twatanze ngo turame, ahubwo n'urukundo rwawe rwinshi n'impuhwe zawe ziturengera. Nyemerera rero ubane natwe, ibyo tuvugiraha byose uze ubane natwe, nanjye ubane nanjye Mana. Genda umuswa, ariko wowe ni wowe ushobora ibintu byose kandi ureba byose. Uvugane natwe, ni wowe duha umwuka duhumeka, ni wowe utanga icyo kuvuga. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mana, navuga byinshi ariko n'ubundi uzi ibidukwiriye. Ibyo ubona bidukwiriye abari biduhana n'abera bose mu izina rya Yesu. Urakoze. Amen. ZABURI nshya. Amen. Urakoze cyane. Umubyeyi wanjye rero ufite agahinda kenshi, biragaragara no mu isengesho. Umuntu arabyumva, n'ijwi ryawe umuntu arabyumva. Ndagira ngo tubwire agahinda ufite, ariko mbere yuko tubwira ndagira ngo ubanze udusobanurire bya kiriya gikapu wazanye. Ese cya gikapu harimo iki? Kiriya gikapu urabizi, wenda iyo umuntu agiye mu rugendo rurengeje amasaha 5 cyangwa 6 ntabwo abura akantu yitwaza nk'umuntu w'umubyeyi, cyane nk'igitenge. Kuko nigeze ngira impanuka kera, mbona ukuntu ababyeyi bafite ibitenge bitabara abantu bikabafasha. Kubera n'uburwayi njya ngira bukomeye, ntabwo njya mbasha kumara umwanya ntanywe amazi. Ubwo nyine mba natwayemo n'amazi. Yego, birumvikana. Hanyuma mama Gihozo, abana urabafite? Ufite abana bangahe? Kugira ngo dusobanurire. Mfite abana babiri b'abakobwa. Umukuru yujuje imyaka 5, umutoya afite imyaka 2 n'amezi 11, ubwo arabura ukwezi kumwe ngo yuzuze imyaka 3. Yego, hanyuma ajya mutubwire niba ufite umutware cyangwa adahari. Umutware ntawe uhari. Hashize, hagiye gushira imyaka 2 tutari kumwe. Yego, naramubuze. Tuhita dukomeza kuri iki kintu gitumye utagubwa neza muri wowe, ufite agahinda ko mu mutima. Ndagira ngo tubwire, ese niki kigutera ishavu, niki kigutera agahinda ko mu mutima, kugira ngo n'abadukurikiye babashe gusobanukirwa. Imana iguhe umugisha. Murakoze. Ikintu kintera ishavu cyane n'agahinda, usibye ko nyine iyo umuntu afite Yesu hari igihe aza akakumara agahinda, ugaseka kandi utari ukwiye guseka. Ariko nyine umwuka wera akajya aguha ibyishimo, kuko umwuka wera nabonye ajya atanga ibyishimo. Hari igihe namaze icyumweru ntasinzira, ndira gusa, ariko nza gufata amasengesho nsenga Imana, Imana impa ibyishimo pe. Ni ukuri ntabwo nkibabara cyane, nta n'ubwo ubusigaye nanasinzira cyane. Ubwo rero icyabiteye
nabuze umugabo mubura mu bintu ntazi ntasobanukiwe kugeza n'ubu ngubu hagiye gushira imyaka ibiri namubuze yavuye mu rugo ari na mukuru we waruje kumureba bagiye gusura umugore w'uwo mukuru we mu karere ka Nyagatare bagiye hashize nk'umwanya kuko umugabo wanjye uburyo twari tubanye ntabwo yajyaga amara niyo yabaga ari ku kazi ntabwo yajyaga amara umunsi wose atamvugishije yakundaga kumpamagara cyane akambwira igihe ari buzire cyangwa se akambwira ati rero wihangane ati uyu munsi ndatinda akazi kabaye kenshi ubwo nakoze kuri telefone numva niriho ndahangayika cyane mpamagara abavandimwe ndababwira ubwo abantu nyine tuba turababuze telefone zikomeza kutabaho nyuma hanyuma bombi barabuze bombi barabuze mwagiye kuri polisi murabaza twarabajije hose mbese nta n'umwe utageze ntaho tutageze ese waba warabashije gutanga itangazo no ku maradiyo murebe ko wenda hari icyo byatanga ku maradiyo ntabwo nahageze hari abantu bo kuri radiyo ijwi rya Amerika baje kundeba mu rugo ndumva ariho natanze itangazo ku radiyo yitwa ijwi rya Amerika tunkuzamura mikorofone kugira ngo bakumve hanyuma se kutagiye kuri radiyo Rwanda naho ngo basabe kujya ngo rero ko byibura ari cyo byatanga kuri radiyo Rwanda nabyo nari mfite gahunda yo kujyayo ariko nyuma ubwo naje guhita mpura n'uburwayi ni gutekereza izo nzira mpura n'uburwayi ndarwara bitunguranye biranyobera ndaremba cyane nkajya njya kwa muganga mu bushobozi nari mfite abaganga bagafata ibizamini bishoboka byose ariko ntibafate isukari ubwo nari nararwaye diyabete none se ikibazo cy'amatsiko ngize umugabo wawe yaba ntago yarasanzwe akora akahe kazi umugabo wanjye yakoraga akazi ko k'ubutetsi mu mahoteli ariko ntabwo nta hoteli runaka yarasigaye akorera yarasigaye yikoreranye no kuri utuntu nka navuga ngo ukira nka resitora none se ntabwo yaba yarigeze akubwira ko wenda hari ahantu azajya gukora akazi wenda akaba ariyo yahise ajya ukaba wahita umubura oya ntaho ntaho kuko nta kintu atambwiraga none se ajya kugenda yajyanye ibyangombwa byose oya nta byangombwa yajyanye ibyangombwa nyine bisanzwe urwara indangamuntu fotokopi y'indangamuntu na koko indangamuntu muri iyo minsi yari yarayibuze urwandiko rusimbura indangamuntu na fotokopi yayo n'imyenda yambaye gusa nta kindi kintu yajyanye ntabwo yaba yarigeze kukubwira ko wenda umunsi umwe azasohoka hanze akajya gushaka amafaranga hanze wenda akaba ariho yashobora kuba yaragiye akaba atarabona uburyo bwo kugaruka akaba yasuhukiye oya ntabyo ikindi kibazo nidufite cy'amatsiko mwarimu banye neza ku buryo adashobora kuba yaragiye gucitse akaba byangombwa yuko akuraho nimero ye akabwira na mukuru we nari mukuru we cyangwa murumuna we akavuga ati duhindure nimero kugira ngo atazanshaka ngo mbone oya ntabwo twigeze tubana nabi n'umunsi wa rimwe twari tubanye neza abantu twatuye hose abantu bahoraga banatangazwa n'ukuntu tubanye kuko mbega twahoraga tumeze nk'abageni niko nabibonaga mu rugo n'umwana twabaga turi kumwe yaravugaga ati ariko se ukuntu mubanye bibaho yarakijijwe se ntabwo yarakijijwe yari umukristo ukunda imana ariko usengera muri katolike yari kuri mu nzira zo kuza yakundaga ba adeperi cyane gukizwa ntabwo ari adeperi gukizwa ni ahantu aho ariho hose waba usengera ariko ukaba ukora ibyo imana ishaka gukiranukira imana ngiye navuga ko yarakijijwe kuko yarakijijwe hanyuma ntabwo yajya akunda kujya mu tubari kuko akenshi hari igihe umuntu ashobora kujya mu kabari akaba yajyana n'ibibazo n'abantu bakagukubita bakakwica ntuzamenye irengero ryawe oya kuva twabana ntabwo yajyaga ajya mu kabari hanyuma ndagira ngo tubwire amazina ye yitwa nde amazina ye yitwa Zihabamwe Antoine
Gihamwe Antoine. Ntabwo se byibura waba warigize wenda urihanganiye koza ibibazo, hari ushobora kumva ari nk'ubu bushinyaguro, ariko ni ukugira ngo abantu bashobore gusobanukirwa. Ntabwo waba warigize wumva nk'amatangazo yo kubika ngo ube wakumva izina rimwe muri ayo ngayo, ube wanakeka ko wenda harimo umwe muri abo ngabo, wenda ntubihe agaciro bityo n'uko umuntu ashobora gusoma nabi mu itangazo, cyangwa se umuntu utanze iryo tangazo ryo kubika akaba yakwibeshya. Oya, nta tangazo nigeze numva. Nta n'itangazo rimwe ryo kubika ry'uwo muvandimwe we, wenda bari bari kumwe. Ntaryo, kuko nakunze no kujya ntega amatwi radiyo cyane, kubera ko urumva nahise mbitekereza amazina yabo bombi, ntabwo nigeze nyumva. Nibyo. None ndagira ngo dusobanure impamvu yatumye uza kuzabona icyo kugira ngo abantu banasobanukirwe ibyayo. Impamvu yatumye nza hano kuri Zaburi Nshya, mu by'ukuri nabonye hari ukuntu mujya mufasha abantu uburyo bwose, cyane cyane nk'uko kuko mwebwe mwumvwa n'abantu bose hirya hino. Avuga ni wenda hari ushobora kunyumva akumva uko bimeze, cyangwa se akumva n'agahinda afite n'iki, yaba wenda hari amakuru afite cyangwa hari abo yabonye akaba yamfasha. Yego, birumvikana cyane. Hanyuma noneho afite imyaka ingahe uyu munsi? Hashize imyaka ibiri, ariko ubwo umuherukiro wanjye ari indi myaka ibiri. Ubwo afite imyaka 50. 50. Irindi onye twibutse izina? Amazina ye yitwa Zihabamwe Antoine. Afite imyaka 50 ubu ngubu. Mukuru we yitwa Nsengimana John. Yego. Wakagira? Imyaka ntabwo nyize neza. Hanyuma sa nk'utubwira uko umugabo wawe yasaga, uko yagaragara, kugira ngo wenda nabyo umuntu ashobora kubyifashisha. Yariraburaga, ari ntabwo yari aringaniye, afite amasoso cyane. Nakahe kantu k'umwihariko wumva umuzeho cyangwa se agaragaraho, bigaragarira amaso? Bigaragarira amaso cyane, yagiraga inzara z'umukara. Inzara zasaga n'umukara zose. N'intoki? Iyo yari intoki, ari n'ibirenge. Hanyuma y'umuntu ari kurangisha cyane ku mateleviziyo, njya mbona kenshi bakunda kwifashisha amafoto. Sinzi niba ufite ifoto ye, ku buryo umuntu ashobora kwifashisha ayigaragariza abantu, kugira ngo wenda n'umuntu wamubona yahita amumenya. Ifoto burayo nazanye, ntabyibagiwe. Nta kundi. Hanyuma Imana ibasha kukugirira neza. Abura icyo gihe mwari mutuye hehe? Icyo gihe twari dutuye Kigali mu Kiyovu. Nyuma yaho biza kwanga, aho yansize nyine ubuzima bugenda bwanga, ubwishyu bw'inzu bubura, ni mu Kiri Gisozi. Mu Kiyovu hariya cyamuhima. Yego. Hanyuma bagiye hehe? Bagiye bagiye Nyagatare. Yego. Urakoze cyane. Imana y'amahoro ikugirire neza. Niba ari cyo Imana yagambiriye gukora binyuze kuri Zabona Icya, igikorere kwiyubahisha, hanyuma inezeze umutima wawe. Birashoboka cyane ko ashobora kuba akiriho, Imana igakora uko ishaka akaboneka. Kandi biranashoboka cyane ko ashobora kuba atakiriho, ariko kandi nanone no kumenya ko atakiriho nabyo byaruhura umutima, nubwo byakubabaza ariko byaruhura umutima wawe. Imana ikugirire neza. Reka dusoze dusenga, kandi tugusaba ngo ukomeze kwihangana. Data twese uri mu ijuru, tugushimiye yuko uri Imana nziza kandi ubereye mwiza abagutegereza bose. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo mu bibi no mu byiza duhore dushima. Wemeye yuko n'umubyeyi isaha nk'iyi ngiyi ababara muri ubu buryo, ariko kandi uri Imana ijya ibasha komora ibikomere. Ibi ngibi bijya bibaho kugira ngo twereke yuko ari wowe mugabo nyamugabo utabasha kugenda ngo ubure, itorero ryawe rikubure Kristo. Ntabwo tuzi aho umugabo we aherereye, ariko turasinze twinginga ngo niba biri mu bushake bwawe, umutware waboneka, nyuma azashima Imana. Ariko kandi niba ushimye ko
atazongera kumubona nk'umutima uruhutse, umuhamagare mu mutima, umuhe ibyishimo n'umunezero, kandi umuremere ubundi buzima bushya muri Kristo Yesu. Ndagushimiye kugize neza, murindira ubugingo kurusha ibindi byose birindwa, uko Satani iyo ateye umubiri abahiga ubugingo cyane, kuko umubiri ntuzabona Imana. Shimwa kandi ushyirwe hejuru. Turinginga Imana Data wese kugira ngo mugirire neza muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Tutarasoza, ndagira ngo tuhe nimero yawe kugira ngo umuntu wakumva yifuje kugufasha azabashe kukubona. Nimero yanjye ni 07-8-462-97. Iyindi nayo ni 07-8-885-33-28. Urakoze cyane, Yesu aguhe umugisha.